Ariko nibantwara ntimucogore, buri karere, buri gace kishakemo idamange uri bubajye imbere. Nibantwara ntimucogore, mukomeze, mukomeze. Imana iraba iri kumwe namwe, kandi nanjye ntabwo iri bube yandekuye. Murakoze, reka ndekere aho, ntabwo nababwira ibintu byinshi. Gusa mboneyeho no kubasezera, kuko nibwo nshobora kuba ngaragaye kuri channel hano kuri social media, kuko ibyo barabinteguje neza yuko ntagomba kongera kuvuga, ngomba guceceka. Niba ntavuze, niba nongeye kuvuga, igikurikiye hari ukunyica. Bashobora no kubikora mu nzira nziza, bakabona iyi videwo nsohoye, bakaba noneho babonye ibyaha bakamfunga. Murabyumva, kugaruka ntabwo byashoboka. Ariko ndabasezeye kandi ndabakunda cyane, kandi nditeguye, ntimugire ikibazo, nta bwoba mfite, nditeguye. Gereza nababwiye ngo ntintere ubwoba haba na gato, kuko ibyo byose narabyiteguye, ntintera ubwoba haba na gatoya. Hari ufunga, hari n'umuri hejuru. Urupfu narwo ntirunteye ubwoba, ibyo narabirenze. Ntarabirenze ntabwo naza hano kuvuga aya magambo. Kandi mbasubiriremo, njye sindi umunyapolitike, nta naho nzwi mu mateka y'u Rwanda, singira ishyaka nenda gushinga cyangwa se mfite. Ntabwo ndi umuntu ugumura abaturage nk'uko babyise kugira ngo babone uko bampimbira, ahubwo ndi umuntu uharanira uburenganzira bw'abaturage. Murakoze rero cyane, murakarama ubwo ku Mana. Imana kandi ibahe umugisha, inabakomeze muri byose. Amen. Batwemerere ko abacu babishe banicare bacirwe imanza, kuko ntabwo babagarura, ntibagarura Kizito, ntibagarura abandi. Babyemere bihane ibyaha, batwemerere ko bivuye mu kanwa kabo ko igihugu cyacu nta muperezida gifite kiyobowe n'umurambo, batureke twitorere uwo dushaka muri demokarasi. Murabyumva, murabyumva neza mwagatsiko mwe. Nimutegura rero, Uwiteka araje aganire namwe. Noneho mbabwire, mubikora ibyo ngibyo, inzira zikigendwa. Nkabasaba abasirikare, ingabo z'u Rwanda, polisi y'igihugu, kubahiriza umutekano wa buri muturage wese uri buhaguruke agiye guharanira revolisiyo ye. Abo mu mujyi wa Kigali mpaka mu Rugwiro naho duhurira. Ushobora guhaguruka saa 1, ushobora guhaguruka saa 3, ariko mpaka mu Rugwiro byibuza twese saa 3 tube turiyo. Nsubiremo ngo ngabo z'igihugu, polisi, musabwe kubahiriza umutekano w'Abanyarwanda bagiye gushaka revolisiyo yabo, kuko muri ingabo z'Abanyarwanda, ntabwo muri ingabo z'agatsiko kamwe k'abicanyi. Abo mu ntara mpaka mu turere twanyu, mugende mwitoramo ababayobora, tujye duhaguruke duharanire demokarasi dufite tugomba kubona, duharanire demokarasi tugomba kubona tudafite uyu mwanya, duharanire ubumwe n'ubwiyunge, bareke kudushuka, bareke kudushuka baducamo kabiri, duharanire uburenganzira bwacu, duharanire uburenganzira bwacu. Abari mu mahanga nimwicare, namwe nimwicare, Uwiteka Imana izabibabaza. Buri muntu wese udakora uyu murimo bibabwire, buri muntu wese udakora uyu murimo bibabwire, Uwiteka Imana izabimubaza, izamugumisha mu buretwa bwe ku giti cye. Morodekayi yabwiye Esiteri ngo icyatumye uza hano ibwami kwari ukugira ngo uzagire umumaro mu gihe gikwiriye, ntabwo kwari ukugira ngo uzaze wicare udamarare bene wanyu bapfe bareba, ngo kandi nutagira n'icyo ukora ubwoko bw'Abayuda buzatabarwa, ariko wowe n'inzu ya so muzarimbuka. Mbibabwire Banyarwanda, mbibasubiriremo aho muri hose, abishwe n'ubwoba munaniwe gusohoka mu gikonoshwa cy'ubwoba, abari kuvuga ngo bari kumbehe, umuntu wese utagira uruhare muri iyi revolisiyo azabirebesha amaso, ntabwo azabirya. Ntabwo bizabuza Uwiteka Imana gutabara ubwoko bwe, mbibabwire, ntabwo bizamubuza. Ariko uwarebereye akigira ntibindeba, uwo nguwo azabona ishyano, azabona ishyano nabi. Niyo mpamvu mbahagurutsa, ari abari mu mujyi wa Kigali, ari abari mu ntara, ari abari mu mahanga, igihugu cyose urimo, buri wese ariyajise. Kuko ngewe narababwiye ngo ayo mahoro babeshya nari nyafite, nta n'umuntu n'umwe wangendagaho. Niyo mpamvu bamuzeho icyaha bakajya kumpimbira ibyo gupfobya jenoside. Mfite abana bane, ndi umubyeyi, simfite n'abandi banderera ndamutse mpfuye, ko nemeye guhara ubuzima bwanjye, nkemera guhara abana banjye. Ubusa ntabwo bantera ibikwasi, ntabwo mubizi. Ejo bundi ntibantwariraga umwana, nibagira bati imodoka ntizirwa zikurosinga iwanjye. Kuki ndafite ubwoba? Mwebwe mwambireba mukabona ndi ikihebe. Ndi ikihebe se bitewe n'iki? Ndi ikihebe bitewe n'iki? Ko nta n'umuntu wanjye ufunze. Noneho mbibabwiye ngo wenda mfite umujinya w'uko hari abantu banjye bafunze ngomba gufunguza. Nta kintu na kimwe cyari kuntera ubumekonta. Nagize ubumekonta kubera ibintu bibi bibera mu gihugu cyanjye. Ndashaka ko Abanyarwanda bagira amahoro, ndashaka ko Abanyarwanda bigenga, ndashaka kubagobotora mu nzu, mu ngoyi umwanzi yadushyizemo. Niba ari njye Uwiteka akoresheje, nimpaguruke mushyigikire. Nimutashyigikira ntabwo Uwiteka azambara ku rubanza. Nimuguma mu bibazo byanyu, nimuguma mu bubata bwanyu, muzabugumamo. Njyewe niringiye Uwiteka Imana, kandi nzi ko nta muntu n'umwe ujya umutsinda. Niwe wanyohereje antuma ku Bamedi n'Abaperesi, yabantumyemo kuko yari abazi. Nari mbazi cyane, nari mbazi cyane. Nimwihangane, mwikuremo ubugwari, mwikuremo ubwoba, mwikuremo iki kintu babashyizemo cyo kumva ngo nimushyize hamwe. Ntagire umuntu urebera umuntu mu Bututsi, ntagire umuntu urebera umuntu mu Buhutu. Mureyajise ngabo z'u Rwanda, mureyajise mudushyigikire. Polisi y'igihugu, mureyajise mudushyigikire. Niba mutabikoze muzabona ishyano, umuriro w'Uwiteka Imana urabatwika ku manywa y'ihangu. Abazi ko bafite ibiganza bitariho amaraso, mureyajise muhaguruke mugire icyo mukora. Ubu ko namenye uwo ndi we, nkamenya ko ntari imiceri bagura, uyu munsi ejo undi azaza akavuga bakamugura, bizarangira bite? Oya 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 oya, harageze ko ibyo bintu byose birangira. Turashaka revolution, turashaka revolution. Duhagurutse turwanira demokarasi. Ntabwo duhagurutse tumena ibintu, ntiduhagurutse twicana, ntiduhagurutse dukora ikindi. Twe twanze ko mu gihugu cyacu hazameneka andi maraso atewe n'agatsiko k'abagome bashaka inyungu zabo gusa, bashaka inyungu zabo gusa. Murica bose, nta n'umwe mutinya, nta n'umwe mutinya. Njye ntabwo mfite ubwoba bwo gupfa, narabibabwiye, ntabwo mbufite. Niyo mpamvu usaba Abanyarwanda bose bashyikiriye iyi guverinoma yararangiye, iyi guverinoma yararangiye, iyi guverinoma yasenyutse. Nanayikuyeho, mbibabwire, nayikuyeho rwose nkoresheje intwaro. Iki kintu mubona gisigayeho si guverinoma, ni baringa. Guverinoma yabihokera. Muhaguruke Uwiteka Imana dushyigikire, kuko ntabwo ari buze kubikora twicaye. Muhaguruke, ariko nawe ujya guhaguruka cyangwa ugiye kwinangira, ubanza utekereze kuri Yvonne muto, utari umukecuru, utarwaye indwara runaka zangize chronique umubiri wanjye, utafite ikibazo runaka gituma nakiyahura, ufite abana napfa bakababara, ufite umuryango wari unkeneye, umuryango wanjye wirirwa mu marira, ntibarya, ntibanywa, agahinda karabishe. Birirwa bambaza bati ibintu wishyizemo ni ibiki? Ariko sinshobora gutuza, ntabwo natuza, abana b'Abanyarwanda barengana, nibanyihanganire nyine, nta kundi nari kubigenza. Narabababaje ndabizi, ariko ntabwo nari gutuza, kuko narababwiye nti ntabwo nyiri damangiye umuryango wanyu wenyine, ndi ndamangiye w'igihugu cyose. Narababwiye ndabizi nyine murankeneye, ariko igihugu kirankeneye, kandi hari imirimo data yantumye ikomeye cyane. Ntabwo nkiri uw'umuryango gusa, ndi uw'igihugu cyose. Kuki mudatekereza? Njyewe murabona mfite imyaka yo kwica, murabona nanze kurera abana banjye, si abana beza nari nkeneye kurera. Kuki mutumva? Kuki mudasohoka mu bikonoshwa by'ubwoba? Ko nari n'umukobwa byibuze ngo muvuge muti yaragumu wagiye kwiyahura, niko. Cyangwa muti nanapfa ntawe uzababara. Kuki mudatekereza kwemera gufata ibintu byose nkabishyira ku ruhande? Nari mfite ayo mahoro bavuga, ariko ntabwo nari gutuza ngo njye ndyame sinzire mbona ubwoko bw'Uwiteka Imana burengana. Mumbabarire ndekeraho, mumbabarire ndekeraho, kuko ndumva maze gufatwa n'ikiniga. Ariko inkoko niyo ngoma. Turagenda mu mutuzo saa 1 guhera na saa 12 bishobora haguruke, ariko munyemerere saa 3 duhurire ku Rugwiro. Pankarite dutwara n'isi, abandi bahurire ku karere, abandi bareba ahandi haboroheye. Abanyarwanda bari mu mahanga, nimuramuka mujenjetse ntabwo muzarutahamo. Ndabibabwiza ukuri, ntimujenjeke, ntimwicare ngo murye mutuze, kuko mwe muri mu mahanga mufatanye natwe urugamba. Umunyarwanda uwo ari we wese wumva ko bitamureba, uwo azabona ishyano, azaharebesha amaso, ariko ntabwo azatura muri Kanani. Bibabwire neza, ntabwo ibintu babwira ntabwo babyivugisha. Uri bubibone wese akumva ko bitamureba, akumva ko ashaka ko bene wacu baguma mu buretwa nk'ubu, uwo azabirebesha amaso, ariko ntabwo azigera aba mu gihugu cya Kanani, ntazigera asoroma imbuto zaho, ntazigera arya ubuki bwaho, ntazigera anywa amata yaho. Buri wese ahari namurwana niho n'udafite itike muzimuhe, ariko duhaguruke. Byibuze bashobora kuduha abaha tugihari, ariko tuhave tubonye demokarasi. Demokarasi. Murakoze cyane. Ubwo mbivuze agomba kuba ari ku itariki 16 kare kare mu gitondo, kare kare mu gitondo. Nari nibagiwe kubabwira, nkimara kuva kuri kamera njyewe birashoboka ko bashobora guhita bisuka ahangaha bakantwara.